Papa, iyi resitora tuzanyemo rero ni nziza, ni ukuri njyewe nayishimiye, wakoze cyane. Erega mwana wanjye, urebye nta cyiza ntagukorera. Ase ubundi Jori, ubundi ari njye na mama wawe ukunda nde? Yewe papa, urebye ni ukuri mbakunda mwese kandi mbakunda urukundo rumwe runangana. OK, sawa, ngaho reka tuvuge nk'ubu ngubu ngengeye nko mu Buyapani, mama wawe akajya mu Bufaransa, ninde wahitamo kugira ngo mujyane? Ah, umva papa nawera, birumvikana rwose, nahitamo kujyana na mama wanjye mu Bufaransa. Ah, rata ntureba ukunda mama wawe kundusha, noneho najya nabyemera. Oya papa, rwose ibyo uvuze ntabwo ari ukuri. None se reba nk'ubu ngubu nakuze nshaka kuzasura Ubufaransa. None se ubwo urumva ari gute najya mu Buyapani kandi ngiye nkunda Ubufaransa? Birumvikana cyane rwose. Eee, sawa, ngaho reka tuvuge ngengeye mu Bufaransa, mama wawe aba yari ujya mu Buyapani, noneho ni ikihe gihugu wajyamo? Ariko papa nawe rwose jya urekera gukomeza kwigira nk'umwana. None se ubwo urumva ari ikihe kindi najyamo nyine? Najya mu Buyapani. Aha, sawa, ntureba. None se kuki nyine uvuze ko wasura Ubuyapani kandi ariho mama wawe yaba yagiye, kandi ukaba wambwiye ko ukunda Ubufaransa? Kuki utaguma mu Bufaransa ngo tugumane? Ariko papa nawe rwose komeze kwigira nk'umwana. None se nyine ubwo urumva naguma mu Bufaransa kandi naba narabusuye? Ubwo nyine najya mu Buyapani kuko icyo gihugu naba ntaragisura na rimwe. Eee Rukundo, nawe wahageze, ni karibu kabisa. Sha dore nyine nanjye ubu ngubu natangiye butike, ndimo ndacuruza kugira ngo ndebe ko hari aho nakwigeza. Yewe, ibyo bubiretse, ahabwo umbwira kubera iki bose watita ku bakiriya? Dore yirirwa ku matelefone ahamagara, yivugishwa ubugambo bwinshi, ni ukubera iki? Yewe, uri mukuri, boss wanjye nuko ateye, nuko yirirwa ku matelefoni, ntajya yita ku bakiriya, mbese ni uko yatubereye. Sawa, reka nanjye mpite nigendera. Ye, utanamahiye se? Oya sha, wikora iryo kosa, nuko urigenda umpaye. Eee, niko sha Jori, va hano mu biro byanjye nonaha, ndagukeneye kagira vuba vuba. Ye boss, none se byaba ari amahirwe uranshakira amahoro? Ndavuze ngo va hano mu biro byanjye nonaha. Yego boss, nahageze, ni iki mwanshakiraga? Niko sha Mucyo, nahoze kare nkureba urimo urajya impaka nturiya mukiriya, kandi nakubwiye ko ibyo umukiriya avuga byose biba ari ukuri. Wanyumvishe neza? Yego boss, ariko ndi kumva mfite n'ubwoba. Ngo urumva ufite ubwoba? Noneho se uyu munsi hari ikosa rindi ribi mwaba mwakoze mukaba mutarimbwiye? Oya boss, mbese urebye umunsi nta mafuti menshi twigeze dukora. OK, sawa, reka ibyo tubireke, ahubwo mbwira, ni iki we n'uriya mukiriya mwarimu urimo murajyaho impaka? Boss, ni ukuri njye ntago njya njyayo impaka n'abakiriya kuko nzi ko ibyo bavuga iteka ryose biba ari mu kuri. Nyine urebye yari arimo ambwira ngo boss wanjye ni ikigoryi, ni igicucu, ibintu nk'ibyo nyine. Ye, reka sha, urumva uriya mushenzi koko? Kandi boss, koko urebye ibyo umukiriya avuga iteka ryose biba ari ukuri. None se ubundi turetse kujya kure y'ibintu, ubundi wowe wamushubije ngo iki? Boss, njyewe namubwiye ko ari mukuri. No, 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 ntabwo ibi nabyumva.